Wowe sugugeye umuzanya muri ibyo bintu gute Nakuzanamo kuri Severand wari uriye kuri Severand ye wari uriye kuri Severand Hari ndi mu kazi ariko nyagasani ko mbona abaturanyi bahari ndasohoka ne sheri ya mahakiba kandi uko abaturanyi bakuzi jewe baranze turacira ingankana babaza nimba beba hari cyangwa Charawige muko yibuti ugeze urwe ubaza sheri wawe ngo ndasohoka niko abaturanyi bahari babanze se binjye barinjira sari ko ndamufitanye ntago binjira urararaho se urararaho nimba gusanga nimba gusanga haraye magusanga tubonane cyakoze ka kubwiza ukuri bango mugira n'Imana ntaza aho mukura aho muyisengera ntago Happy Valentine's Day Wow thank you Non, non, je ne sais pas. Achir. Non, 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 Ya mafone meza cyane n'imukene fone nziza gutyo bikore uce hari ya mu mugi 0788 31 91 ubundi bakwakire no muri Musanze by the way twafunguye ishami rya Samsung 250 amascreen meza cyane turayafite yewe amafrigo n'amacuisiniere ni bon cyane ni sawa rero kugira ngo tubigukorere gutyo n'utugurira tugwana bonoma ya internet kugicuruzwa cyari cyose tuguriye hari muri Samsung 250 Nizeye ko muri amahoro aho muri hose nitwa Irene muri ndahabi kasha makocyoro cyangwa se Mordekai mumeze bien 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 nizeye ko mumeze neza cyane nange rero ndi kuri Onomo Hotel ni naho ayi Rwanda sanze ariko nono yahindutse kubwo nange ndi kubaza nti wini we cyangwa se we tajyaga kweto mbona ibintu ni muzuri sana kuzamuka ukabura umwenda ukomeza ukazamuka umwenda ukawubura ukazamuka ukawubura ukaza kugira imana ukabona ubonye umwenda wabona umwenda ukaza kugira ku maso asha uyu nagarashe ndabyemera uvuze ariko ye muzemera narababwiye cyewe zikariwe c'est moi eh comme ça c'est toi hey hey kandi Comment est-ce que tu as dit? Sayo zuko kanya kura muri kamera kuntu uri gusa Gahota naje cyera kubusa Ayibite ni byiza Umeze neza Umeze neza Wow Wabaye keza pe Murakoze Wende wese wowe ni ibintu wisize Byasizwe ku mubiri wandi Uri serie nago ruyu we nago ruwa Byasizwe ku mubiri wandi Wawe. Cyane. Wehe hinduki asha koko makeup zirabeshya ndabyemeye. Aha. Tsuko nari nguyo bigwi. Mesmo. Eh, ni misatsi no wameze imisatsi. Eh, nge nge ni misatsi myiza. Inchwe. Ubu surage menya kuno gukora ama nk'abandi bakobwa. Bakora ama gutese. Abana bakobwa afite ko isukuye. Inchwe. Cyera kubuze roro uyu munsi ndaza kugagara ese mwe muri kubona ije atahindutse mwe muri kumumenya eh ashishasha biwanye bakumenya ko gutashye sha ibaze ko bambwiye bayanze barambwira ngo eh ngo ngiye ngo mbanje ngo nashyize kuri state ahitambwira sister wanjye atambwira ngo ngiye mbanje ngo gusubiza ngo nyuma ndewe n'imbizina na savinze antaribeshye eh ngo wagiye warusagurutse ndamugaye byose ngo nabivamo nago nabivamo nawe ni wowe uberagahungu ngo nago wabivamo ariko reka
ariko nubundi nukamera gutya yi ndabona wahinuza atari wowe otumenyere naga wowe naga urukusa wirebye mu miro warabonani wowe nje ndi kuri onoma niyo mvura ko kwa basirimo bahendwa burianda bibone bahendwa bintu ntibihenze cyane mvamva bahendwa barahendwa gute nyine bakoresha amafaranga menshi cyane kabisa anyumvira n'imvura ibiguye imvira ibyago bibaho imvura se bivuze ngo ni gukora mu gahanga urahita ushonga ikigwa ndataniruka ikigaro ndakibagirwa cyane Eh, ngari muri aho ari? Nuko rera pe ubunumiwe. Narindaho. Uraho. Ndi hano pe. Urakomeye. Ndaho ndakomeye nari ngukumbuye pe. Always. Cyane. Ngo nibyo bwo ni wabeshye. Nari ngukumbuye washije na kubona nabantu banga bari bagukumbuye cyane. Ahubwo nge nari nkumbuye abantu bahano. Ayisha, subunye nago rungumbuye. Always. Eh. Wowe mara ngukumbuye. Kokano kabariko. Usenis. Nangu mbea wanuwa hanu. Usenis. Useni wa... Ufite kumu mja muhuri. Taru kunutia tu. Eee. Nika wala binyiti la wino minu kandu na watari njewe. Ah, yes. Eee. Useni wa yara kumazi. Seku taheru. Eee. Bit. Ako, ayo kai. Mbuli ya jona yara kunaye ura. Yara wa kinyara mngisonzo. Hmm, mbichi. Fusudu suhu, se. Naj. Ribu kutumezi. Hmm. Sewo binyere mwisunzu duhorana turi ngo kuri Saint Valentin nyeko bona mbona abandi bana barapose ku video twiza nkanyambo ari kumwe na Titi bona birasa neza abakunzi basohotse nakubonye se sha benda munagiye mu ndege na Shakira ubu nabonye barira yuvu bari muri hotel cyane bameze neza wowe sha ya wacha ko nabonye abagabo baragwira cyakoze hari abagabo n'abandi batari abagabo haje bayita ngo iki akirimo kabisa umuntu asuzugura imbere yama imbere ye koko imbere hakayi soza nyuru bya Saint Valentin tubizamure imbere ninze ko atari njavuga ariko wavuga ko umugabo wawe uwe mugabo wanje utari wowe ye urimo bangahe koko bebe nda shaka kugira hakurushe eh Chine mwenye mundeje tafuka nisha hiyo zagaruka ni motoka. Naha, naha. Sanyi, chararo. Venda imeneza numukunzi ya barikumazi. Ibusha, tulaba fana pe. Umuse koko, njine. Venda likuwa ni ule nzimura ya makupre ya sufuzi. Chan. Hei, kabisa ya atuemesh. Na muya angu na chime nyebaje mundeje. Mwenyebo naba nubasanga mwebo. Naba mama, naba numugabo numugore. Babana. Anyambariko ya jie munga tonatiti. Hari ase ko tubamenyereye cyane. Eh, aha amenyereye sore wajya n'umukunzi wowe. Ngiye kiramani yarantsokanye. Kiramani tsakanganye mvira kandi. Ngiye kwifata icaho gaba babandi. Ni sawa ni sawa. Kandi mukunda abagabo babandi. Aha. Yarantsokanye. Ariko kubera ko nyine urumva nyamba we afite cyandushije kuri Saint Valentin. Jana n'umukunzi. Cyane. Mhm. Aho buraho ngaho raho ngaho. Ase muri shaka bakundana. Mhm. Muri shaka bakundana. Barakubakundana byo barakundana. Nabibonye n'ase wasokana n'umuntu kwize Valentin mudakunda. Ari best friend inshuti. Aya, mukari kandi twatugambose. Twatugamba ndo twiza turukundo. Eh. Eh, tubabantu babakundana no kwenda. Ko yatutayemo umukunzi. Baba bagomba kubihisha kugira ngo bibe gusakuza cyane. Sha ni wowe wananiye rero. Wowe. Subwo ngiye umuzanya muri ibyo bintu gute? Nakuzanamo kuri Saint Valentin. Wabije mu gukora kuri Saint Valentin. Ye? Warure kuri Saint Valentin. Ari ndi mu kazi. Ariko nyagasani uzabeshya bazu bazawuse ni nguyu kuri Saint Valentin yego bazero fonse rugena kuri mayi twasoye ibiganiro kankum nyuma y'ibyo biganiro to turi mu kazi twebwe oya ntago kare ntago gakorwa kugeza saa 5 yewe nimba ari kintu nkunda cyane kurusha ibindi nakazi go Valentin wanje nakazi ukumva impamvu nawe nta kintu nacyo bangubwire I'm going to go to the house. Akenshi ni Hussein uyitaba
akavuga ngo uri mu kiganiro wari uri he kuri Severant umunsi wose ahindi mu kazi karero mubwire abantu bo kuri Severant yego twarabibonye mwarishimye ariko bizabishora kuzarangira no mu marira nta wamenya zanya amatiku ya reka nyazane habonye akaboro hano kwa zanya amatiku n'ese makuru y'iminsi wari umeze neza genda aho so bizanye mu bya Severant wari umeze neza ariko ndakomeye Urese gato. Eki prante niyo. Imisatsi niyo pe. Umva mbabwiye. Eki imisatsi ni myiza pe. Ni murakoze. Ese baguteye n'ingoyi? Ibintu biri burangire ku itariki 15 mu buzu kwa kabiri. Uzanyamatiko. 24 harimo ibibazo biri bubazwe abakundana. Uzanyamatiko wowe. Urese gato. Nyine baretse gatoya. Izi ngoyi ni nzo baguteye n'iza. Nzo banereye. Igo. Eh. Kandi muri turebe. Ntago. Kanyumvira. Kumva. Kumbirizo baguteye z'inongoyi. Ejo nyine z'inongoyi ntaga rizawe. Kugishije munsi wose sheri. Ehehe ibyo navugaga. Kano kano nakabonye kwa Nitapenda. Ibintu byaranze Severant. Ejo kutamvugishije munsi wose warurihe twagiye. Warurihe munsi wose. Ni? Munsi wose warurihe. Nabigusobanuriye. Njewe nari mu kazi. Ono mu kazi sa 12 bo wasoje. Nyuma sa 12. Kanyumvira kandi. Ye? Babwije nta kiganiro wakora bwije njya muri sport hehe sport azo zimara isaha nyuma ya sport kuryama cyama ahubwo shaka ko wamugani waruri ejo kutamvugisha umunsi wose waruri kuryama wenyine wenyine nene n'indyamye rwose kuyeho na mwari muri ako waruryamye kigo Jerega na akari suri. Ari muryama. Eh? Kanyumvira ma. Mva ngubwire tubaze abantu tureke tukureke nawe nakibaza. Kuko aho wari nyine harumvikana turahumva. Sibyo? Nari ndi mu kazi. Abandi basheri abantu bari hano. Eh. Umuntu wese batitabye kuri Severant. Bazashera ngo yararihe urahumva. Bari baryama. Nye. Oya. Eh oyiki? Babure tuzabye abantu. Ako ni gute shiri wawe. Shiri wawe umunsi wa Severant kuki atakwitaba? Ese umunsi wa Severant ntabwo ari iminsi nk'iyindi. Ni nk'imi nk'iyindi. Abantu ni basonza ni barya. Tubiza abantu ni basonza ni barya ku munsi wa Severant. Bararya? None. Kuki batagomba gukora se? Barakora ndabyemera. Asante. Buretse gato. Gabanya n'amatiku. Buretse gato ya. Abantu kuri Severant barasonza bakwiye no gukora bagashaka amafaranga bakarya. Bebe ya buretse gato. Kuri Severant abakunzi b'abantu Indi misi kuki babita abasaba kwagira ngo ndi mu kazi iyo misa abo batitabye bari bariye kuki utanyitabye ngo uvuge kuri mu kazi nta gusanga ugatumbana kuri ono nsanga mu kazi ukumara iki wahe tumbana kuri ono murabizi nsanga mu kazi gute eh mu kazi gute iyo witabase ubuse kose nayitabye kuki atanyitabye aho wari twahumvisha mwicare mwige nawe ugiye kubicaza bige cyane aga icya kabiri ni liste y'ibintu bazo bitandatu byose ngiye kubibabaza hano agafunguzo ngasigehe sheri eh nyuma yo kugwamagara nka kubura gakye wirukanga ujya mu kazi usiga undi mwana aryamye ako shakyaza abakobwa bara namwe mwaragowe yewe bagiye mu kazi abasore usigara muryamye mu nzu zawe ubundi wowe uburyamye mwaje mubyukana iki mukajyana ajya mu kazi na uta ari ndagusiga mu rugo rwe murabana urugore we Ngurumva ngo agafunguzo ngo ngasigeye sheri. Nyine ni ikintu ni umusore yabyutse yigera muri business ziwe. Yego. Asiga umukobwa aryamye. Aho uryamye ni wawe. Yirwe baryamanye. Eh? Aje ngo yirwe baryamanye. Nyine nose wabyutse nawe ugagenda akajya mu kazi nawe ugataha. Nimba se nakazi ugira. Nyine icara wige nta kazi nyine birumvikana ko nta kazi. Ariko mugiye nta kazi. Nyine yirwe muryamanye. Bese gato. Sheri umuhungu yagiye mu kazi. Umukobwa asiga aryamye mu biki. Nagafita iyo wabaryama se barabana n'umusore se. Uburyamye iki ntago kuryama babyarangiye. Ibyo byukamo. Erega ryo umuntu abati nzere no gukora amasuko. Inda amasuko. Uri umukozi wa murugo rwo se umusore nta mukozi icara wige umugabo wawe n'umukene. Nta n'umukozi agira. Yewe. Wowe waje uri kagurika ryaru? Cyo cya yakuzaniye. Kandi ayigira amagambo akomeye. Buretse gatoya. Niwe ndi kubwira rero. Niwe ndi kubwira nabandi bakumvira. Ndiye mbwira iki? Wabyo bimure nomo asigara ryamye. Ibyo bintu binkurema iyo eh nima iyo cyakozanye tube tuberetse ibyo by'ibiganiro yasigaye aryamye kunzi kugira umukozi se aryamye agasigara aryamye mu biki inde se uryama he kandi nawe nzi runaka cyangwa abo ndi kubwira nyuma yo kunyitaba
yaryamye uragiye mu kazi umusigiye mu rugo ngo agafunguzo agashyire ifunguzo ko nge ngira urwanjye ubwo wundi muri habara pe mu gihubyutse ubwa ngo agafunguzo ngasigehe nuko ntaguka kureba kuki utagajyana ngenda agafite akanje wowe none ngo ugasigehe unaryamye natuje akaye ka ufite kahe agafunguzo kanje kawe gute kanje gute eh kiwawe ufite urufunguzo rwawe ranyagira urwanje wo wundi rero uri kubaza ngo agafunguzo agasire akuzi kwa iby'abana bakajya ngo ufite urufunguzo rw'iwanje ndarufite ngaho rwerekane nase narugendanye njewe narugendanye rwo nge kanda yuzankuraho nti ni sa yange nayibagiye ngo ndandibuka urufunguzo ay mba uramfungurira eh uramfungurira yakajyana zabesha abantu bakagira ngo he barabizi ntacyo ntacyo batazi ntacyo ubwo eka wenda kambigorore girlfriend wanyawe afite urufunguzo ahorana afite urufunguzo ahorana eh wenda ibyo wowe ngo usigure urufunguzo he nani so ndibiguteye ahantu uryamye ntago ntagari mu buriri bwawe bivuze ko sarire igira urufunguzo munsi ari igira urufunguzo eshatu akuzi kuna kobera eshatu ubundi wowe umukobwa wenda numukozi yego cyangwa nimba mbonye nimba rero yabagusigiye ufunguzo rusiga musi ruki nta izindi zifite aho zagiye cara wige cara yakusa ubwo koko useye byabaye wo kuri Severante atekereza urufunguzo ruri rundi kuko serire igira eshatu igira eshatu niba na mukozi agira ubwo nebyiri harundo warujyanye burundo cyane wari nje woni nje ndarufite twagiye twakomeje cara wige none ukwigisha abantu tubagire ni inama mujye mwongeraho muti umugani wa Skaitu umugani wa Skaitu eh cara ni umugani ni challenge ahago ndi gushishura Skaitu kabisa ni liste ntago ari byanjye turi kuri liste ya kangahe ya gatatu niho tugiye ha wibutse kugura kanini sheri ya labi baramin muko kweri wagiye nta amafaranga ufite kwigura kanini ye ngo ye umuhungu arakoresha message ngo wibutse kugura kanini nima kigiye kumubwira ngo nyoherereze ye baba we sha bakoga baraciriritse kanini we nirimba rwawe umutwe se ako kanini turi kukumva shu ni lisi ijyanye na Saint Valentin umutwe yamusize ngafunguza ngasige aruka rwaye se ni lisi irakurikirana step by step we n'umutwe yawe ujegeje yawe kubise ngo kugiye gutuka jegera oya turi kuvuga kare ni hano ayo yagira impanuka ayo buretse gato ayo umuntu yagira impanuka akagwa nk'igikuta risohoka wibutse kugura kanini uvagire bego ugiye kubwira baguhaye n'amafaranga yo kugura ufe kubwira yisha umuntu yagira impanuka akagonga igikuta akarwara umutwe munza atamenyereye akaba ari plaster munza atamenyereye eh plaster mayo yigura igihe umuntu hari hagari kintu bakwibutsa nawe wagenda ukakigura akagura igihe turi kuvuga kanini rero kazwi kaka wibutse kugura kanini muri make bagusige n'ibihumbi 10 by'amafaranga ya kanini yewe ako uri umukene nta kazi ugira avuze ngo rero twa bitatu ako mbizi uranzurana ni wa mwana ako mbizi ibyo ngibyo ngenzi ko ari 10 uzi kugura iby'i 10 oya nabyo ngura ariko nzi ko kagura 10 ngewe since kumva turi ku kibazo cy'uko wagiye kureba umusore nta amafaranga yo kwigurira kanini ufite ubundi se kucyati protectings kubera iki why ko uri habara kanyumvira iki hakabyo bintu umuntu wabuzanye byo kuvuga abantu babana soze nyu bya Severante so n'ukuntu wandakaje kuri Severante umusose nkakubura umusose Severante yese nana yemera liste rero ifite bitandatu ngeze kuri gatatu Severante cyagukomereza Severante so ubundi byo ngenda muzi mutagatifu Severante aba ndi kubwira muri izi birabareba rwose bakobwa beza tujye tujya kureba umusore mura kwiziza cyangwa ngomeje na wahanze urwanda mukirwa muri za Severante muramuzi tajya mamenyesha bakobwa beza mujye mujya kureba abasore mwifitiye amafaranga ku ruhande umusore muzima we ndashaka kuvuga atirekanya kohereza ariko nawe ntuzampamagara umubwire ngo ushanga wanyoreje se ngo ubwo nimba rya bitatu simbizi nimba rya 10 wanyoreje 10 nkagura kanini kwanze nayo afite cyangwa ukajya gusanga umusore nawe muri kumwe ntayo afite nawe ntayo ufite nuko musama mwabyohemwe nuko musama ukavuga ngo byaraguciza ni akuzikareho ariho kwemwe ya Allah nibyo ngo nyine ngo urumva ngo akari nyine byaragoranye
nta amafaranga ufite nimba ari byo bitatu n'umusore nta yafite urasamye urizize ubujya he natiki nimba bitanu dukinini se sha bibuze bibuze koko nawe ntabyo ufite muri babiri mwese ukabubuze ukabubuze ikinini unase uwo mwana uzabona amata yo kumuha ego uzabona pamperisi se mwabuze ikinini cya bitatu ntabwo uzabona pamperisi mu bicumi kandi pamperisi zo ngo ntage mu rukwezi we kareka nta nubwo igiciro kiba hasi ngo cyangwa ngo ukwezi ntabwo kwashira igura kenze icumi gutyo ndakeka nta munsi ntabwo mvuga ni buri muntu wabuze ikinini abona ya pampa gute wabona ya mata y'ikarito y'ibihumbi icyenda ahoze mbona Farida wese arimo arakambana ndimba ati ntavuga ni wa mugari yabuze si ndezo ego mubwira ati ngo indezo ntabwo ari kuyitanga neza ngo ntayitanga rwose indezo ndibaza iyi ikaba ari challenge ikomeye ni ukuri oke ntabwo ari umutima mubi mfite ariko reka tujye tunagirira n'inama abantu twigire inama nanjye nihereyeho si byo ndi kumubwira njyewe umuntu ndi kuvuga n'umugabo wanjye wicaye imbere yanjye namwe mukumvira ni wowe ndi kubwira reka n'ubwo uri kubyipeta ntacyo uri kumbwira njyewe mbabarira nkura muri abo bantu ibyo bintu byanyu by'imico mibi uba uri kunzanaho ati ndi kubwira uwo mumwararanye kuri Saint Valentin nawe nararanye nawe nizere ko wamwitayeho mu izina rya Yesu ujya njya muri aya mafuti yanyu izina rya Yesu cara wige twarakumenye nawe waraye kuri Saint Valentin maze igihe nicaye ndi kwiga pe ngo mfate se sha twakomeje twari turi kuri liste tugeze kuri ni ibintu bitandatu iPhone iyo iPhone 15 wayikuye sheri ako rero abasesenguza aho baziye nyinjye kibyo bavuga ibiki ngirwa mu bagabo nga ratije ama telefone aho ngaho mu gihe utabashe kuyigura ariko abandi bayigura tuvugisha ukuri tuye tuvugisha ukuri mu gihe utabashe kuyigura abandi bayigura ye ye iki kufushye niba udashoboye kuyigura abandi bayigura sayi kuki uri umugo ndi umugome gute ugaragaje mu kiganza ugaragaje imbere ya kamera kuri umuntu wiyandarika bigezaho nta kwiyandarika bije mu buryo bagura ngajya nipu ese umuntu agura iPhone wiyandaritse telefone miliyoni ebyiri birarenze se yego ubwo ni ubutindi ni n'ubu bavuga gukira ni ubugugu niba utayingurira se ukambaza ngo unayikuye nyine unayikuye wari uri hehe naratisha cyane telefone sha wari uri he bayigura wari uri he warurihesha ayo wibuka hantu iyo telefone ukuri wakoze kuratisha igihe baza kuyikora nta kibazo hantu mba ntabwo ari mu manegeka nta kibazo nkamwihorere waruri hehe telefone ngo abandi bajya gushyira gatanu ngiye mbede kuri gatandatu ntarebe nawe bakuvunye umugongo binde mugongo wewe kugura telefone reka mbabwire hari ikintu mutazi telefone reka mbabwire sibyo imvune wahasize wenda tuvuge umusore yayikuguriye ikintu cya kabiri reka tureke n'umusore ndakora nta musore akuguriye telefone nane bihamya ye nta musore yayiguriye ni nde wayiguriye umupapa ni igisaza uzabaze cyanda no bibyo by'abantu uzabaze cyakuruhukiyeho uzabaze kumenamo bya hepatite ndakora ndahostinga ndakina filime ubona se biva mu ngaru ngagabanya amagambo basi banze bagusirive gatoya mbe thank you awi mana we yaranyishe nga ngaho thank you awi sha ni sawa uragenda ugabanya amatiku sigayo ni akoko naribi ako ntago nagubura gukomeza amatiku yanjye kanyumvira kandi ganyumvira nyumvira ndakora arikayi filime kirama na memba next time memba bahavara memba indara memba and so on umuntu wese uzi kwa memba muri filime sibyo yego da hosting mu tubari dutandukanye kuki nakigura telefone uri ndasundi ubaza umukobwa ngo iyo telefone ngo wayikuye he nimba utafite ubushobozi bwo kuyigura nta mpamvu zo kumubaza ngo wayikuye he kubera ko agomba gusa neza nimba adakora ntabwo bikora nawe ariko ni ibingibi iyo ngo yavuze bataramufunga ibiki ibi bintu ngo yavuze bataramufunga abantu baramuseka dore yo ngo yaravuze ati umudayimoni wa iPhone urano hanze uraca ibintu kugira ngo ashobora kuba afite na Samsung zirahenda arongera aravuga ati hari n'ukuntu ikirahure kimeneka agasubira bakamurongorera ikirahure aho uzabaze ibi bintu yavuze baramuseka ako se ubundi urano pasiteri
yongwe ndandana musura vuba mututi wanje yo kureba ukuna meze ibi bintu yongara bivuze baramuseka none koko dari ibintu biri kubiri kubera mu maso yacu turiye ako uzagira telefone nziza nge ntayo mfite bumva nani soni biguteye ah eh gubumva nazo ufite bumva nazo ufite urayifite kundusha borani cara wig namazije niga sawa soma kuri iyo gym ari kunyibagiza tugeze kuri Kristo yakangaye rata ego ko Kristo sipasi se kararyoshye kararyoshye cyane akayi waje ugira amaranga mutima mogake uzahura ufite amahane ngana gutyo thank you ntaga amahane nakonese ntuzo ndavuga merci aha happy valentine's day thank you turasoza list imbabari rimvuri bereke kugusa uretse gato ntagiko tutarangiza ikiganiro yego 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 tugeze kuri Comba n'abaturanyi bahari ndasohokane sheri ya mahakiba kandi uko abaturanyi bakuze yewe baranze turacira ingankana babaza nimba beba hari cyangwa cara wige muko ibuti ugeze urwe ubaza sheri wawe ngo ndasohokane k'abaturanyi bahari babanze se binjira barinjira sari gondo mufitanye ntago binjira urararaho se urararaho nimba gusanga nimba gusanga haraye magusanga tubonane cyakoze reka kugize ukuri bangu mugira n'Imana ntaza wumukura aho mu isengera ntago mpaze base ngo umukobwa musanze musanze ngo baturanye ko batinjira ngo kuba ari hanze ndasohokane ntibakuzi yo wandu kugakubitana n'uko muko koko wahantu uri nyine ntago bakuzi ntago ujye uhagenda uri habara egoko seye kuri kuvuga amagambo ye muto ndamubwira ndakomanga mubwira ha bimeze gute se ngana nimba kumbe nkigende nkagaruka ndatashye cyanza tayejo bundi turacyari kumwe kandi wowe ngo abahuturanye basohoke bajye binjire bajye ko bari iwabo kuma baraza ya shere watuye n'ahantu kuri list ntaga turi mu gipangu cye atuye hahandi part 1 part 2 part 3 uca mu gikari Allah akibar cara wige muko wagira ngo wase Hussein pe shani Hussein oya ariko nibyo uri manyara ngiye makantu ka Allah akibar nkwete no kagari mu basiramu shani bumva ni Hussein kabisa urukumva ariko ka Hussein ngo basangirira hamwe ntago mbise ko twa ntago ngo batekera hamwe ntago mbise ko tugaye hano aba boyfriend banyu bataha ni heza ariko mugira kuvuga ngo ndasohoka niko bahari nuko batakumenyera aho hano koko njewe njewe baranze ndinjira sava umeze gute twa tugukumbuye bakarambira n'udukuru bakambira ati hano haje umukoga ejo bundi ni naza barakundege baranaza kumbira na party z'abana gufotoye yego wowe nanone uri kubabajwe no gusoka go mama nze nkwagusanga nkwereke yego kandi ibyo byose byabaye kuri leke wacenga kwanura ndireka toroze wacenga kwanura koko kwimvura mvuriragwa buretse gato sikufita amahana ye ngenda nugamye ahubwo nge nta kibazo ntange nta kibazo umbabaje ni wowe ushobora gushoka isoke nge we ndi imbere yawe ama mukanya washonga ndi imbere yawe nta wundi muntu wandeba utari wowe sibyo eh rero nubona nanduye n'ubundi ndi imbere yawe naje nsa neza it's okay kwakomeje mukanya washonga nabona wabaye nk'itafari ayi wamfashije wabaye nk'itafari mukanya washonga akose kararangiye basi mwicaye muriga aye barakoze indukuzi se nge baranze eh barakoze pa abantu bose bari ku gipangu barambwiye ati beba agiye kuronoma eh fresh mbwa nta cyose aransanga hano funguzo ndarufite cara wige ndakwanuyisha ndakugaruye imvura yarahise Shambira hise kabisa. Rufite amatiko menshi cyane. Nizere ko yaretse. Oya, amatiko nago ya eh. Nizere ko amatiko yawe yihuye. Akanyuranye bagiwe. Ari kayi twite ubuntu. Natwe tukiri ku bintu byanye n'abaturanyi. Reka nkuganirize maze mbere yo eh ha cyari cyashye wowe. Hazi ndi shu. Habone kindi nta kibazo dufite pe. Nana kimwe. Kushose go fite ubwirasi mana. Hab ntirata. Amugane wabahava. Kwirata ntago ari byiza ariko buriya ntago nirata ariko nge barabizi ntago nirata ntago ari byiza ariko telefone si mbene si cyangwa bakabikuba se wahita ubona indi utugura indi se waba udafite telefone niko kazi kanjye aha dore ni new species bari umukobwa wahiriye ngo agira ngo oya ariko nge namamaza amatelefone si ubwo naba ntafite telefone nyamamaza
Raya mama za. New species. Eh. Eh mama za new species. Eh. Kusura umva nabura telefone. Abyumvishe. Kwa makuza kabisa tufite ibintu byiza cyane. Yariguye ariko byari kugorana n'icyarure ngo kimenetse buri hango mari minsi rwose ngo. Bahita bakidukorera muri new species. Kirahora cyaturuwasa. Bahita bakidukorera. Sha ngora kivunikira pe. Sha wapi kabisa. Aye sha shaga nabyumvanye. Ura pasteri. Pasteri yongwe ndanamukumbuye. Ako baba nakabya irene reka nkubaze. Ni umuntu yaburikira ure ngakajya ngo kuryamana n'umuntu ngo bamugurira cyawe. Barake ko baba. Nimbigo ikirawe se wayi waguzi yindi hubwo nshyashye. Nke mukurikira makuru. Yongwe yaburana mu mizi. Abana byo biramba basa. Abaturanyi bada kwamba n'abaturanyi bahari ndasohoka nte niho twaye turi. Akugabaje amatikayi. Ibintu byo gusohoka rero reka ndane bitindeho cyane. Tujye tunavugisha ukuri. Mu byukuri wa mugani iyo ndakubyumva kujya kureba mu tipe ugasanga abantu bari hanze wenduke ugasanga wenda nka sheri wabagira noneho na gete itabamo dusha mindani koga ni ikibazo abaturanyi bari hanze kabije suseni murapfi suseni aranyica oya rata bibone ibyo abantu benshi batandukanye bafite ahantu bagera hanze ni ikibazo gusohoka abaturanyi bari hanze ugiye gukora wa mugane kuko arunga yatekerejeho nyuma koga ni ikibazo none kuri babakureba abaturanyi bamenye ko hari mukwaga no aho bose babyukira ku muryango bahise akaguru ku kandi bagira ngo bamurebe none waje uwo munsi uyarusha wa wundi uyarusha wa wundi cyangwa uyu ari hasi shakusha wa wundi twaragowe abakobwa ubukobwa bw'umukara ngo sinzi cyangwa ukundi sibyo umva ngo basi ngo nibe na wa wundi ngo muremure sana guri ko imana twaragowe abakobwa pe na toilette kandi ibiri hanze cyane ubwo nyine dusha na toilette dushe toilette kujya koga kujya kuri toilette shambazana na kinyarira ge nabi n'ukuri ko imana ndabasabira mega challenge twaragowe pe bivuze ngo mu bintu bigoye icyo kintu kiragoye no gusura umuhungu ufite ahantu hanze koga na toilette shabiragoye pe gutabye nta kibazo ugomba kubacamo kigendera ariko kujya kuri toilette mukanyu gakenera kujya muri douche ishti yanjye nakadomunzu mega revo iyo refa sinago yaciyemo ndi kuvuga ko mwarushye pe nshatwa cyane ariko njyewe karakemutse ndashimira imana bebe wanjye afite dushe mu nzira tuwalete meze neza ariko ni ukuri pe birababaje kujya gusura umuntu abuseni kwa mwibasiye imana ubaze ko ariwe uri guseka cyane kuntu serata step by step right bigenda biza bizagenda biza ugenda no muri etage ugiye muri apartment sha mwana wawe cyane dusuze nde dusuze warido warido nini komera cyane warido honorewe ni ikibazo ni ikibazo gikomeye ni ikibazo naho ubundi ngo abaturanye ngo gusohoka ngo bara ngo ndaca he mwana kikokora soke akikokora akagushakira akaji akanagutegera n'agatike ariko wamara kunywa akaji ashaka kugenda kuri toilette igakomeza kugorana komeza ubifunga abaturanye ngo binjire bakanga kwinjira abamere bo mu gipangu nabo cya ntago yinjira cyo kereka iyo ugize imana ugasanga nko mu gipangu wabo abaji bo n'ibisanzwe baba bazi buri kimwe cyose ariko aba mama ameze gutyo mwiriwe uri nawe baraguze mwiriwe mwiriwe twakurebaga no basigaye bamvuga madusha ni ukuri ibiganiro basigaramo twicare twige ibiganiro basigaramo ibiganiro basigaraho imana irinda abasore b'i Kigali nayo agakandi niba zagatera sida yego cyangwa abakobwa wowe cyangwa hapanze abakobwa kajya avuga ngo yewe nguri yango disingazi ko ngo nitwe tumwirirwana ngo yewe bafushye ubwo bakagusotora n'ahantu udafite inenge
umunsi ni munini ni munini amasana rage ariko habaye ibirori ya numva aba na ikintu kitwa ni after party ni biki after party gute se yego gute niyo ndiye mva bitwa ngo after party warayikoze eh warayikoze ndagufashe kese nda ungore ndeka niba ndikubwira usaba njye barandeba yabo we mbya nakoze baby birori se farante nakoze baby birori nakoze baby birori biratinda bikamenyekana abaturanye bazambira umukobwa ruhari arakobeshya kuna arambeshya kuna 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 akampamagara mu gitondo Severate yararangiye eh baby je warambuze shako sureba naribye niko muko waraye waraye koko wakoze ibyo ukora ugataha umuntu yasura inshuti wewe wasuye Hussein eh wasuye Crisise umuntu yasura wasize June yagiti ni wasuye Wiri wewe kuri Severante muri kumwe wa musuye gusa mwa muri kuvuga iki? Muntu yasuye inshuti ariko buri ayi. Inshuti? Muntu yasuye inshuti wa bakaba baganira. Eh wa Severantine. Dore ngo ngo urumvika nta tanjyana kuri. Ako Valentine umbwara no wahiye ubundo no wahiye ngenda muzo. Valentine. Warambabaje. Vava koko koko. Koko. Warambabaje. Ah ungejeje. Warambabaje. Ariko amungani use buri afafa. Sikari Valentine we. Ya ya ya. Mwizije umuntu adoni bago rero. Nawe nizije ubwo warabizi. Ara wizije pe. Uko nje nari ndi mu rugo. Ke bien rwose ko byarifuka. Kumva. Umwizije umunsi wa dore imbogo. Twicaye twige. Second bar ishize ndanwira gatatu. Imvura yaguye mu ndayimara bamya kabiri na gatatu. Kiba na se sibyo shizi. Naryoshye. Na kibazo nge mangira ngo ugira amatiko make ya niyo mpamvu ngenda ngo utamututuje. Tuve rero noneho tuve kuri ntunze tuve kuri ibyo bibazo byanyu ubwo murangira uko mu byo hari bya na wenda bitutahurizaho it's okay ari ku bintu ndi kuvuga ndi kubwira nge bebe wanje mbere yanjye umugabo wanje dore nguyu namwe nimwumviraho namwe birabareba uza kumva ko navuze nabi ntago byamureba kandi kubwira uwararanye n'umugabo wanje iki wamenye kari habara eh koko habara kandi n'umugabo komeza kuri Instagram rero yo yashiri wanje Sheri wanje yanditse byose postinga yarabizi ko ndibuze hano ara postinga ngo betse gato twicare twige mwe mukomeza mwa mwiga kuri ibyo bintu unza ni postinga rutunu tutere ibibazo ngo urabizi bya postinga se ngo kambe dore na foto niyi yimuritse cyane kambe postinga utwanyuma nkiri umusiribateri sha eh nsobanura rero wenda kugenda kutambwiye se Niba nje tujye kubana ko ntabyo nzi. Hakai mva nkubaze. Tuvugishije ukuri. Ase ikibazo cyiperezwa mu kindi. Nyine nyine umusiribateri. Urambaza aranye ndakubita kwa. Nyine nyine umusiribateri. Nese nge nzanze nzasaza. Ukiri umusiribateri. Muri macye giye kugenda. Nyine nzasaza nyiriwe. Uzagenda ryari? Nzasaza nyine umusi ngenda njya hari kubona urangana hehe. Wenda ari kuza postinga nimba uzashaka 2026 kai postinga 2026 itangira ariko uyu munsi postinze na foto meaning iki imyaka yose tamuse kutari postinze ari songo iki subundi handitseho ngo hako muri munsi kambe posting utwanyuma nyine umusiri bateri sha nyine mbira aho ugiye kujya nese nako nemere gupostinga ibintu nshaka si page zanjye turi kubwira ku magambo ariho caption rero njewe nta giye kinene ndi bubumaremo nako ndaneze imyaka 10 utabimbwiye se imyaka 10 sinayirenza ino umusiri bateri akaraka aburwaye kandi nakugera kwa muganga 10 nago ndi buyirenze rero reka nkubwize ukuri njewe nguhaye umwe mbwira niba ari njewe niba atari nje kandi be ni nkuramo ibyanjye bazajye kwikoreshereza ikintu kigira amagambo njewe niba atari njewe mbimenye mbe nkura ibyanjye ndwana rwana rwaza rwaza bazatwara ingoroshi ya bazatware bajye kwikoreshereza bwira mbwize ukuri mbe nkukora amakazi buri no minsi bazajye kwikoreshereza ayi waratsaze we Oya mbwira mbiye kare bazasange ntasha wapi ikoreshereze mbe bangire ko ni bigira bati ku mana yaye naye ntorese sibyo njye ni post njye agafoto bisanzwe wangi bagutwaye nta ntibibaho ni post njye agafoto ndashaka bazagutwarira sha bakoresha pe
ni posting njaga foto bisanzwe ipo umva niyo turi kugira niandikiraho ngo reka mpobe posting utwa nyuma nkiri umusiribateri naye nakubeshije ngo kandi koko ninje ni njewe tusabana cyangwa n'undi muntu ngo mbereke turunikore eh kubana kandi njye kubana usuzanyemo nibiki kubana nese tuzaba utabana n'umuntu nta nayisamo magaranya bari bisuko tumuri kumuvuga nkitabe hamaze nkitabe nakibazo enda wagabanya matiko numvaga urufita yari menshi fresh eh yese nawe arwaye igoro ewe anya twanduzanye nawe arwaye gitunu nana umva tushibasishwe ko nyiri mu kiganiro ove handi ove handi basanze ari muzima hagwagiyeyo ego kujye tegiye kwivisha eh usuko nabwiye namubwiye namubwiye msisi ngo wagiye tarazi kwagiye kwa ndacyari mu kiganiro nza yaguye namara genda kipimisha ni byiza bakamenya ko hagaze nago natinze nagiyeyo imvura yaguye niki turicara nyine bundi bwo twagiye aho kiye gusoza kukwereka kujye kwipimisha sida sawa wapi eh yanze kujyayo hari gonda yarafite namara wakipimisha ayi arwaye yabona kuntu kurara yenga nago byoroshye genda Uri wajayo umva kubwire nayipimishije ngiye kuva nabaho eh wipimishije kangahe sida sha kenshi gakangahe nago karenga kabiri avugisha kuri izo gipimo kandi zo bagupimira oya ndagiye ndagiye akenshi na officially kwa muganga bakagupima apana kwa muganga nge rabone inama y'umushyikirano yego niho nagendaga kwipimishiriza ni ntago mberuka kabisa cye kwipima kwipima rago njye nipima yewe nipima se nirikeka hiye sida oya wasinge komeza twagiye mhm ntago uripimishije sida ntago ndipima wazipimishije ko ari byiza ukamenya uko uhagaze kandi nakubwiye naripimishije nka kabiri amezi atarashe uzipimisha sida yo menshi umwaka huwo urapfuye wowe wakipimisha nyamara yi umva nkubwiza ukuri yego yego komeza twagiye mbwira ngo mugengo kubana ngo nante nguzabana ngo amazagaro ya matikuye ariko ayi wagiye ibyo bintu koko mbwira ariko menya ukuntu mgiye nikora utuntu twanjye kinago namara imyaka icumi cumi ntabwo yakunda cumi niyo ko icumi shara ikintu cyaba kirimo cumi ntabwo yashira ntabwo yagera ubundi nkahita nanjye nkora ibintu nk'ibyakiramani ahubwo ubwo ahubwo ubwo muri iyo myaka icumi nibwo wagenda mu murenge tugakorana mariage ubwo wenda ufite undi muntu muri kubana ubwo ni njyewe niba atari njyewe rero mbwira azaze asanga yakumirwa cyakoze yahita avuga ati umuntu ukamugira nk'imodoka ariko wanamuciye hejuru n'imodoka ariko ntibajya avuga dore ko n'imodoka shape iyo umuntu yagutije imodoka uzi ko agiye kuyikwaka shangwa muri iyo minsi nk'ibintu iyi modoka bayikoresha ntabwo hari igihe akubwira ngo ujya kuyifata ubwabo bakakwica nibyo ndi kukubwira nyine nanjye bazasanga rwose sha waragiye kera ubwo rero wabumbwira hakiri kare hanyuma se hanyuma nyine nkaba nkoresha ibyanjye bikoresha iki se bikoresha iki eh rebuye nguyu eh rebuye eh ese bazatwara ingoroji iki ye si bazatwara ingoroji cyayo iyo si ibyo bintu urwaye kuko urya ngo binyanduze ese ubwo ndimo urakoze gese kuno yanagabanyutse amara wakipimisha naje mvuga ngo ngewe dicara hano nkora njye gukora mita njye yandara nkagaruka mu kiganiro ego nkajyaka yaka rwaye nkorora yaka niwe nyamo nagaruka mu kiganiro akigenda ako ni byo njye byiza ndose bize gukorera amahano umuntu uri kureba ikiganiro ahita yumva urwaye ufite nyine mu hano mu matwi biramusa nkaye reba nkaye kuteri ziwe eh ahita apfa amatwi ambo rero ibintu byose wavugaga nagira nkubwire ko bya bitari byo na matiku yawe adafite aho rero abantu badukurikira oya nta matiku yanjye ariko ngiye ibintu njye mvuga nibyo nese nimba narakubuze kuri Saint Valent sibyo waramburaga urunyine ngo mariki ngusohokane cyangwa usohokane ibintu bibiri yego ari ndi mu kazi ehe kuko tutabizi ngo umbwire ngo byabaye ku buri Saint Valent njye nubwo byiziza barasimba nanabizi menye bya ni haramu sha use haramu se uri umusilamu bana nawe nana uhe use yewe meze nsobanurire nsobanurire ako cyo kozana we kintu nawe nya hantu usene namenye ko ari umusilamu yarashonje pe bamuye inyama yinga barabeshya ngo ni ingurube
Shosena arangayanga kubirya. Dusohote nsanga isaniriho ubusa. Nago. Yagiye. Nago zaho byagiye. Shosena bazi kari kugusera. Ago yabirije. Kuko naramwihumurije numva nago bimuhumuraho. No se byagiye. Nago mbizi nimbaraje kumenya ko yari inga bamubeshaga. Simbizi. Yego wende. Ariko ntabwo yabiriye. Ah, Hussein yashonje ko ntacyo atarya. Ntabwo yabiriye Hussein. Sheri yashonje ko ntacyo. Usana nasanze iri ubusa pe, ariko ntabwo yabiriye. Sinza aho byagiye. Komeza nsobanurire rero. Ako sopa. Isaba isegure, isigure nuko bakuvuga nsobanurira, bintu byose nakubwiye, uvuge no kuri post and then komeza ikiganda dutangira ikiganda. Kamera kuri post. Biroroshye. Nge na post inzi foto yanjye kuri page zanjye. Sibyo? Turabizi ko ari kuri page zawe. Njejwe. Kugira ngo umugabo ehe ari ubwo aba followers babita guki abakurikira page zanjye twiganirire ibyo ntawe bihuriye n'imitekerereze yawe itariyo ipfuye cyakabiri myaka 10 insigaje mu busire batere nagari myinshi ngomba kubikoresha neza rero itarimwe kugira ngo umukobwa ari wese nkawe Gendu wari wese. Ankoresha ibintu ashaka nibikunda. Gendu wari wese. Eh. Sindoga ngo nzakoresha ibyo nshaka. None ni byo ushaka nkoresha bindi? Nuburazise? Ni ibiki bindi? Sport tu. A sport ndazikunda zo nakibazo. None. Umva waruhubutse. Ibyo kujya kwikoresheza bavuze ni ibiki? Kwikoreshereza. Ibyanjye nyine. Ariko byo. Suri byanjye se. Ari umuhungu batanye mbona bagiye kwikoreshereza. Wabeshye. Eh eh eh. No, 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 come, give school. Muri myaka 10. Yo wachure. Yo myaka rero 10. Uri kuvuga. Naye bajye gukoresha. Ndinga wa mukobwe ejo buje bajaye. Yoze ko usene yavuze ngo ntacho mujanye. Kandi disurebe kumaso bate makeup wagira ngo. Sebye. Yego yego. Aho subundi uvugira ngo yego. Byero nawo bihuriye. Icyakabiri. Ibyo bintu byose wavuze ko ari bitandatu ntana kimwe kindeba. Kirakureba ko ni wowe nabwiraga. Wabwiraga umuntu bitareba? Ni wowe. Aba byarebaga birabareba. Ariko nge nabwo ndi. Ni wowe nabwiraga. Abandi nabo barumviraho wenda. Hera kucyamenyere ngo usaba ikintu bitandeba. Hera ku cyambere. Ngende ngusaba ku rwego rutande. Utanyitabye nyine. Twagiye. Utanyitabye. Twagiye. Mhm. Utanyitabye nyine. Iyo nicyo kibuga ngo ese utanyitabye kuri Severland. Impamvu ntakwitabye. Nari ndi mu kazi nyuma naraguhamagaye. Dukomeze. Naguhamagaye yewe. Ntabwo naguhamagaye uyu munsi mu gitondo. None se uyu munsi ni kuri Severland? Ye? Ni kuri Severland? Ntabwo kuri Severland. Mhm. Kuri Severland wiriwe. Wiriwe kuri Severland. Aho niriwe harakureba koko kai? Naguhandeba. Nizarakureba mu biki? Muwe uryo ugatandeba. Mari ndi mu kazi. Akaye kazi. Koko usiga gukora handi hano ariko atari hano. Yego. Ntaga ariho waruri. Cyakabije. Oya, ntaga ariho waruri. Tubanurira mbere y'abanyarwanda. Cyakabije cyambe cyarangiye. Cyakabije ni iki? Once man yes. Akaye ututututu. Aye wenda rega kambwira ndakubuze turaziranye. Ubwo nta kibazo zizobara ntari byo. Na. Ahubwo nsaba imbabazi. Kutahamagaye kuri Severland. Ah, kambabarira. Ngiye mari imbere mu tuntu twanjye muri ko tuntu twinshi. Utuye tuntu. Uri kumva? Baza Rufonse ngo turi kumwe. Na mukuru. Baje hano. Mubahamagara umve. Bansanze hehe. Masaye mugoro. Nago mani mba mbeshye ngiye bura nago mba ni nka babahungu ngiye birakirazira mba ni. Abaye babahungu ushatse babahungu amenyereye biwanyu. Yego gukoresha ibintu cyeka by'imirimo yagahato. Nago ndimo. Mva nkubwire twakomeje. Kareka. Afunguzo ngasige. Fosi. Bimeze bite? Kuri Severant wari uri he? Ibyo njye nshyira hakaba. Kubera? Nacyo cyose ndi kukubaza.
Sugo na miyao na ndiko na tembele hano hentu. Ibugira no se kuru gaunda za zari zipans. Kuru bijayi na interview, ya interview yuko zeli jali. Na yuko ze kuri severant. Nah. Sangahe. Nijuwe na kugiraga. Nijuwe na kugiraga. Sangahe. Nijo. Umasaa kumukura ngasaa kumigurucho. Sangahe sheri. Ayuko sheri kumena na inini. Ngasaa kumigurucho. So uja, ey. Gamba mngibuta. Mngibuta, sasa ya bjibajiwe. Sangahe rata. Sika saa kumirata. Araguset. Kumukura ni wenye nazi na na nyota mwenye chuti sina wakera kwa sinsi chamu niko. Ii kumukura bokuri changu saa kumirat. Sha ni kani chana nig na abdi mshara rad. Kumukura mwenye siku kumuta saha. Arabu sengu atadutera ni turi chuti. Kuyasha mje ton. Ye? Arif. Oya na chivas. Numu siku kuyara nje sain farante. O abgari kuti. Tamiko. Iko sana kuzi. Unde agomba kuba naraye iwawe. Undi nicare ni. Ntabaye hajara umukobwa bibaho. Sawa twagiye. Arakubeshye. Yerurutse. Ubuse kugura kanini. Barakubeshye. Ko kanini uko byo bibareba. Birabareba ibyo by'iminini. Ariko 15 ho ntago ayimubaza kuko ntago muzanye nihabara. Wowe ntago bikureba ndabizi. Ntabyo wamubaza ibyo. Akarinde ko wakibuka ndabizi. Urubizi utari kunera. Barakamuguriye ubwo. Ko mbona abaturanye bahari ndasohokana. Tasokani, ano kubikure wa nabijio kusokani. Na kuwa kwa ufseni. Kanyo mfiri. Uwe soa kuegi tu. Baba. Ibijana kubikure wa kumbara utu na jina kuwa kwa ufseni. Na kwa kuegi tu nuhande. Na uwe. Mune ya kukufuza lika yitu ni intutu. Mune ya kukufuza pe. Na kwa kurebu. Nunga nati gutei. Na kwa kurebu. Sawa. Ikindi ngo mu rugo baranyica mu rugo baramwica ntago bikureba yakubitwa bamufunga ntago bikureba byo kuri poste nabyo byarangiye ubu twatangiye ikiganiro cyawe ushaka urashaka noneho tuganire ariko uwo mukobwa nzamumenye twagiye umeze gute se umeze neza ariko biba byandakaje utagira ngo ariko se ibyo bikora akazi ubundi ibyo ni ibyo bikora akazi uri kuvuga Ari urero za ibyo bantu badukurikira bagire koko Karuma uzi cyari cyo Karuma urayize Eh ari bi Sawa cyangwa ugukomeza Inkwera kaji Eh inkwera inkwera kantu ka kaji ubundi ugabanya amagambo twikomereze njye njye umenye ikintu meze abantu bagukumbye banamenye inkuru zawe uko babyifasha cyakoza ore gusa neza no Eh nibuse nakandi Nibuse basi nakanyuma Ko ari ko reka nkubaza undi M.I.E. Chopa. Ibahe. Hako, usikawaji ndi mitu ngo nazi? Ayina nora kabisha, hain jeze onga. M.I.E. Chopa. Kajugujugu, si kajugujugu ya nje. Ibahe njine njewe, ibahe kumijona. Uyije mute. Unago nishwa kuminya anu, iba. Uyije mute, si. Muga wanje, usikawaji ndi mitu ngo nazi. Amish. Ayiko, ayite, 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 Sikona box kwa njumu giroti. Box hawe te kuri box yawe kuki nasa haniri. Kuchiri mo parufe yindi. Unza mugi. Tuanu ramani disi. Parufe kandi buri box. Dami izise. Yimumuri turute. Unza mugi re. Mbaba mugi. Unza kuroga na nagowe pe. Tuanu rira ema ichop. Ma ichopa ni kajugujugu yumusas. Iri henyini. Ibahe yeko na hazi. Nje numfagari yonjemu? Yeche? Numfaganjari yonjemu? Kure ya poti. Kwe ya poti? Hei. Vanzi mutungo na reta none? Hei? Vanzi mutungo na reta? Vanizi chibuka. Ngaparika. Uza anjani. Ziturebi. Tuharebi. Deo kwa ribyo. Hala ngara ajaba numba tatukusa. Inde nande? Wena aguri morgosa. Inde nande? Nagiye kubona mbona kuri screen ya mu ndege wenda nciyemo da Se waciyemo? Koranga? Genda. Ganye mvira. Genda genda. Sinza hiba, sinzi ngo byagenze gute gye numvaga. Kugabona ibintu ngo my chopper. Muri screen nsu yibonyemo. Hari kibazo ufite? Harimo nabandi. Harimo nabandi. Nako nyine wandutishije ubwenge nyine domekam. Ntazi ngiba hehe, si ikorera hehe, ikora ibiki? Nabisi, nakumva kumimenya.
Haga twajanye ubu ngubu nta ndwa ufata ngo njane yo kuri Saint Valentin nk'abandi bana kuri Saint Valentin abandi bana babahaye ama gift kushakira zeka de ni posti njakana ati arje fite buruko ndaye gari akuranse barakanyereje abantu bose waragukunda nawe se okay ari bonuzanya amatiko bizashira dusi nese si ikibazo gisanzwe ufite umuntu ukunda wowe ushaka gukunda nicyo kibazo nabazaga aha urishaka umuntu ukunda nabo ukunda urishaka arishu tarishu ubwo nawe nta icare yige ehe icare yige umuntu ukunda yego turabyemera ariko surishaka nayo kugukunda cyo ni kibazo nabazaga abantu ntawo byari uhuriye utimaraho utimahoroneje bari kwimahoroneza ngo uvuge ngo nawe arankunda kwa kwicara twiga twese twese nuko birenzaho kabirenza bavuga kubirenza ingoye ukarenzaho ukavuga ati nkuwa abantu manzi neza kubikundanira nka Naomi akundana na Michael naga kupre gasa neza oya bari ntago bavuga ko nago ari abana yarongoranye wowe arabana na Pamela abo nibo watanga urugero eh Titi Brown ko nuko Naomi akurura mu ngo atamwizera eh nawo muko nabash akurura mujama aba ntandwo shaka ari bakuruhanye oya eh brava n'abantu bazi gufataniza abantu babo ari kwa gataho ngaho ase sha yewe na misi wundi twa wa misi witwa wundi wandi eka reka eka dori nitwa Darina afite ni mutipe bakundana nawe ha api wode byo bona bifite ho bijya gurana nawo mina n'umugabo ari ku ndya gusa ntanu bihuriye pe uri kumva ahongo baratukanye cyane iki Wangu yatandukanye cyane. Gute se. Ushaka gukopera ariko bigakopera nabi. Cyikira bagamba. Ushaka gukopera nabi. Pe. What? Gira bagamba bara ya. Hari ukuntu wibandira Shakira ikundana na General Benda naho gatuvuga ngo gutuvuya ukajya hari. Waretse abantu bakavu ibyo mukora mukundana nawe mukorana. Nguci, nguci, nguci. Vous n'avez pas de problème. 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 Vous n'avez pas de Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. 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 Tu ya divine na jojo iyo ngiyo ntago niko nabonye bigaragaza urumva ababyinyi barakundana ababyinyi barakundana muri cinema katuye muri cinema sasa muri cinema shatkun muri cinema muri cinema ndepe nta babamo muri cinema sako nago babura nuko babihisha ebesho ko babihisha ariko ntago baburamo kabisa eh kuki se mubihisha najya mu bigaragaza oya burarisi baba bafite impamvu zabo Dega werekana umuntu bitewe nuko ubona nyine umubona wamwizeho neza ugiye utamupostinze bwo ntawe ubuhari ntawe ubuhari ibyo bya makupure tubivemo rero ngiye mpavu nagutumye mu kiganiro usenze na twa twatubora eh ngiye mpavu bana gutumye mu kiganiro mbangira ngo nkwifurize umunsi mwiza umunsi mwiza wabantu bakundanye se nakubonye he akunda abakundanye arabumvuze Aizo umunsi mwiza umunsi mwiza abantu ngo abantu abakunenye arabamvuze abakunenye arabamvuze njyewe kandi rugira amatiko buriye kandi amatiko yawe si meza kuba nagutumira kuganiriza neza abantu bari bagukumbiye kukubona bakakubona ufite amatiko bikomeye mora nzana ufite ibibazo wazashatse kunzaza nabibazo mfite ni wowe wanshotoye tujye dukora akaganiro witonze kandi hari ibibazo biba bihari banje gukemura n'ibibazo biri hano muri no mihanda tazana kwirebesha urujisho bana ntaheruka bakajyana naragiye hey
mpaye umugabo wanje byo ebanu kuzankoraho nsagukoraho kwande kuzankoraho kwande dore twize batari gukora ikiganiro hano umukobwa aza kunyisuhuriza mari hee mhm eh ndamwiza rwose umeze neza aza nyisuhuriza dore wari unkozeho nagukora asa gusuza mu bijya ari cyo kimuzanye kuzanca ku bantu ari cyo kimuzanye ahubwo barati akundi umukobwa kuraho umutima sibyo wo kusumugire ngukira sikunyisuza cyo byari bigutwaye niba urugero abantu bwo ya makuru bavugaga General Benda nimba na Shakira bavuze titi na Nyambo ukabona haje nk'umukobwa cyankanje ndagiye titi mwigira uko niboneye kose ubundi ubwumva nasoro ufite gise bihurihe bihuriye nuko azi neza ko ngiye umba nije hano ndi icyo ndi cyarakiza abanzi cyo mba kundira baba abanzi akaza akakwisubirishwa naba ariko yagusoje afite isoni nubwo ati buramugera burekuye rono ari mwiza avugisha ukuri mwiza se wahe nta mwiza wabuze nengesho ubwo ubuvuze n'agashi akenshi cyane ngo yiwe ndanamwe nawe ariko aramubonye ugira ubwoba bamo gakeye nabibona iki avuga ati eh byawe nawe bijya niyo byagerera urubavu bikuba akabikora bakabikora akazi bakagura bakazi bisanzwe ari igendere ubuzanya amatiko umuntu byumva ashobora kugira ngo ko ibintu buvuga nibyo ugasanga wisha wisha pereza bandi seriye ngewe no sisi byo babarire ntuzane ntuzankoreho dore ahubwo umuntu umva akari ibyo ntago umunsi mwiza uretse gato umuntu ubisi ko atari ibyo niwe ufite ikibazo mbagira ngo wifurize umunsi mwiza nk'umuntu w'inshuti yanjye kandi buriya Severantino akintu kiriyo Severantino ari bintu tutapfa buriya sha imbere n'inyuma hameze neza ubu ndatekanye naho ku ruhande inyuma wapi imbere wapi ruguru yanjye umve ngo ndi hano nayoboye iki kibanza uragifite sha iki kibanza ni cyanjye kabisa ndayoboye umve ngo ndayoboye ariko rero hari abantu dukorana inshuti zacu banagukunda ye ndabakunda abavuze bati nubara nayisha basi umwifurize umunsi mwiza urukundo ntabwo ari abakunda abakunda ibyo ngibyo sha urukundo yego ntabwo ari abantu bakundanye utabyitiranya urukundo umunsi w'urukundo uhora ari mwiza witwa Valentine ndyo ra Valentine Day yego kujya wone umunsi w'abakunda undi nabonye akantu kumva ngo Valentine tagari umunsi w'abakundana ni umunsi w'abakundanye ugiye kwa ba ex bacu ni urukundo aha sibyo shaka nkubwiza urwo rukundo nta rugira genda rugira wapi kabisa gengira urukundo shareka nkubwiza ukuri muba sha umva yewe rimwe nzana kurekura uzaba zatware ntacyo bazaba batwaye ntacyo anyumvira kuntu umunci yamaze imbere y'abantu oya ari kubara ubu tuntu bajye gukora abatuma nureka utuki na natureka yi ah mpanga ubwiza ukuri twara tuntu ntabona imbere yanjye nza natureka yewe ra natureka kwa kukwera amagambo gira shareka ubwiza ukuri hari utuntu umuntu bakoba kwifuriza umuntu we ayo umuntu w'iki useka mushyira eh tutuntu no gubu dukeneye eh yako naga keke keza Happy Valentine's Day. Wow, thank you. Noneho kugira ngo nanakwemeze akira none se wishi binkoze ku mutima pe wow ni sawa ako disi we use bura nta muntu utagira umuti wabaho uzi ko amatike ashize sebya nari sha ni byiza pe dore iyo keke yavuye muri ama cake design baragukunda cyane nawe batubwiye ngo tuguhe keke thank you eh
rabo nurwanje eh ahagari nkunwa gikirabo kinini twebwe kinini kirahenda niyo kabakame ikinini kirahenda ay 33 nago natanga rwose simubeshe abize ndacirisa amakama nabanje kurakuntu wambaye ndashira aka brand kumukara kugira ngo bijyane n'imyenda warofite wambaye ubusa neza imbere ya kamza ezayemaye turagukunda cyane Aisha kankoze ku mutima thank you murabona kutuje kaba kana keza thank you so much inchiki wow shamba ndishimye pe se no kuvugiye hasi ikabiga mega dera kuse wow siko nta muntu utishiba burya yabaye insanga nani ngo kiri mu kiganiro yuko nareba insanga amaherezo y'inzira ni mu nzu rega narababwiye kiye mu nzu gukora iki ari baraguza kibaraguza kibaragaca ku ruhande ngo keke siyiwe ngo amakeke baranze se turakundana turi inshuti bari bazi ko mfite ikiganiro amaherezo y'inzira ni mu nzu thank you sheri thank you so much urishimye basi byataye amatiko arashize nukuri nago nyine wenda okay messi ariko fira kibazo cyabe ni ikingi nyine wenda ariko kuki tayimaye kuri separate muso awo munsi nyao harubwi mari kimwe nka anniversaire se ye harubwi valentine mari kimwe ibu munsi umwe nimba utesha kuri kuyirya wayiretse tukaye habade abaye bande ya buri kimara ya buri kimara ugira ngo happy valentine's day thank you c'est bien. Thanks so much. Ah, caramel. Kiss. Wow. Sha, on va aller. Rien, mais. Maman, il est bon. On m'a dit quoi, la chise? On va te mettre en aise. Qu'est-ce que tu as mis en aise? Tu as mis en aise. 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 Combinama au Sénangir, mon chose. Nama Zanjaz, si sûr. Urajenda Kogoro, Rabogo, Amirong, Vinne, Harano, Naji, Changa, Chizana, Munizoka, Zarut. Mouichi. Nibiru Kivujira. Say, eh? Ujirama. Economy in Ziza. Urabona, Gabi, clean the Gabino. Umvare use fata karagaragara shuti kara kumeza kugira ngo umenye ko hari ukuntu tuba dutu icyo kintu cy'ikibuje gikureho bafate kura icyo kintu cy'ikibuje yego yego yeah yeah huh what a picture look at you are so beautiful uri gusa neza wicana heza wakoze makeup akoze makeup cyane cyane ni sawa cyane urasa neza andi babajanye mu ndege ba makeke ya 5 ururabo rw'igihumbi ndashimye nyine yego thank you so much sha ayi singubesha kwa gakeke na shako ndi muntu ngahape sha ibaze kwa akamuhape nta kibazo ndetse ko yarangiye umuntu akareka ngo yananse wagushima koko navuze merci no sinayibonye keke kandi kukageje agatuka rya babajyanye igikofuke ku inkeru zimaze seni yagahereza seni yagahaje amara wini ngo nage ngo yitwa wini frida ngo sheri ngo niwe yitwa ngo ndi yitwa wini frida yamwise wini sha nyine thank you to ayi rero twebwe nka imaye sibyo urabizi umuntu dukunda ngomba nikuyemo ngiye nkanjye ngiye nyine meme na Hussein ubwo arimo na team yose tukifurije umunsi mwiza kandi we are grateful to have you sibyo twishimira kukugira uri umuntu mwiza thank you imana iguhe umugisha nami imana iguhe umugisha sibyo urumva umeze gute rero siko cyari kigiye kurira c'est ça. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la
nana keke nabonye kuri Valentine rero iyo ubibonye ahantu ugomba gushima imana kandi ndashima ko ari abantu bagukunda si Valentine se abantu bakundana gusa ni umuntu wese ugukunda igihe cyose yaguhereza imana ako kuba yanditseho happy Valentine's Day kuko nyine mwamwanekerejeho by'umwihariko rero ndabashimiye imana iba umugisha twaganiye ibintu byinshi ariko tugomba no nakwishimye nyine mwoze ku mutima byataye yo amateko arashize ese bayubaye iki ubaye iki nokuri ko atangiye wa umuriro wawe ukeje nokuri ku imana igenze gute thank you thank you man gaho birashimishije andakwemeje ariko uvugisha kuri uranyemeje sibyo nse yo kubutangura akaruka gasurprise ngo nanye ndebe ko ramera nka surprise gakadoka wenzi iki cyawe eh koko cyadusangira yawe dore ubuhaje hano akiyo umwana akanyihera kado waba ufite ubugambo tega ntago urukundo rugaragara muri kado umuntu ugukunda niyo yagwi bya mirenge utamukunda naragwa mukunda ashaka kuzana gift cyari yagwa ndege akaguhereza n'icyo utamukunda wana yimusubiza yikeneye eh kino kora kumugira ngo merci buri gihe uka wenda ukamwitaho mu buryo bumwe bwo kubora kumugira inshuti ariko utapana urukundo urukundo ibi bya bintu by'urukundo gift izo baraziguye ndabizi ariko njye uba wicariye hari asindi gutangira itabyo ariko yiguha gute wenda niyo warayibitse se nashaka kugugura warayibitse se vuga yego cyangwa woya warayibitse nzayigo ayi numvugisha ukuri vugisha ukuri subeshye ari narabise nzayiguha yega narakubuze sawa naribi rero uvuze kuri buyime kuko ba nzayiguha byari byari nyine byari ubu si biwa ugiye bimaye nani nzi kuri bubime wait yego yego abo mbere ko dusoza ni urugo mati kumesha rufite bagiye no kuvuga akazi ufite hari akazi ufite kari gupending ushaka kubwira abantu tarabyibagirwa njewe rero kambanze nture basi utuno turaba abantu hunda nange babwiye eh okay naribe tugasangira first of all you uravye nsubije oya ngutuye kano karabo yego umuntu ugukunda eh kare karanga tuye ni divine aunt wanje ndakamutuye Clemence muvandimwe wanje akora muri chique muri baby boom ndakamutuye nane nshuti yanjye magara ndakamutuye Ela n'abandi bose n'aba boss banje muri rusange kuko ni benshi yego so twamamaze amamaze umamaze ufite ururabo cyamamaze ibintu by'abakobwa ufite ururabo hey amamaze gutyo rero njyewe ndi gukora muri Jiva collection yego igikondo meleze ruguru ya meleze ya mbere bacuruza amasaha inkweto nziza imyenda myiza amasakoshi nyine barambika ku bakobwa noneho nakarusha zaze muhahe nimero mwanya dukira kuri Instagram yanjye inyindi ay Rwanda nkabahereza nimero zo muri Jiva collection haba ibintu byiza cyane kandi ku gice bakora ibiki bacuruza amasaha inkweto imyenda ingofi nyine ni muri show koko cyane isa baby isa cyane koko cyane babibona bimeze neza wallahi kiciro gito kandi babibona cyane sawa usaze nawe ha ariko nyamara ibindi ni ukudusanga kuri nuze kuri filime zacu Kiraman Empire Big Mind Nyakso Comedy na inkindi Aisha Comedy cyangwa Aisha Nana Comedy aho ushaka hose wasanga ibintu byacu ukanyandikira kuri platform zanjye inkindi ay Rwanda ukambaza ikibazo cyose ushaka ushaka ko tube inshuti fine ghostinga ejo nzakorera ejo ni kwa gatandatu nzakorera igikondo muzaze dusangire nzakorera uzamutse kwa Rujugiro yego za hostinga bita Esperanza Motel murakoze cyane Esperanza Motel ni heza cyane yego wow na new species tushuza ama telefone meza cyane mwadusanga kwa makuza na maaccessoires yose mukenera nabwira abantu nti Aisha bafite akazi kenshi bakanga kumva umva ibintu byose uvuze kuntu bingana eh mbafite akazi kenshi aha umva ngubwire rero sasa
buriya karame ndakunda iyo keke wongerezo ndabo bihagaza amafaranga ngahe ago biregere senkane kanwe mo bermane yanje umviriza gatatu nakoze kunyakira siko koyi ubwo mbunera feni turi guciririkanya zana mwereke zana telefone mwereke kutundukora iyi niho kazi yo keke ibwo rimba yaguraga 33 kazi ubwo ni 2 kubirangiza nabi kabyo ari byangiye neza byari binangiye neza ibiki nagira ngo njuti yange ngurira akantu akantu kene iki zana telefone mwereke nago rwose nago nagana amafaranga menshi nta kibazo koko ubwo pe wambaye gutyo ugende nana he hey, koko. Jeba rwose. Zero karindwi umunani umunani ne gatatu. Yego yego. Shiraho nk'aya ngara bahagije. Yego rwose. Imana twagize nuko batazi password yacu yamo. Yego yego. Makumyabiri. Nta mafaranga ahagije mufite iki gikorwa ntabwo cyakunda. Yego koko. Murakoze.